Ukomanga kandi umukobwa wawe yakubwiye ko Ahubwo se adahari. Urufunguzo nari narusize mu cyumba cyanjye pe. Kandi wa mukobwa wanjye bumvise ko yagiye gusura bagenzi babo na Rodomo robo sinzabunge, dore ko wibunza nka roho mbi. Turabigenza Chéri, dute rero? Turabigenza gute? Ni igitekerezo. Chéri, use ko wasize n'imodoka, basi tuba twigiriye kuri Nyirakinyinya Hoteli. Ahubwo se hari agahungu gafite amalodge hariya ruguru. Reka ndebe nomero y'umuvugishe rero, twigira abana tuje cyane. Oh chéri, urabizi ko iyo watekereje mba narangije kwemera. Sure. Ni ukuri, ahubwo tumuhamagare vuba. Yo, meze bite bro? Sawa sawa. Eh mana, uziko duhuye ngushaka man. Reka reka. Hari serivisi nshaka ko dupanga njye nawe. Sha, biroroshye kabisa, ibyo biroroshye kabisa. Ahubwo se amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza kabisa. Uzi gahunda nshaka ko dupanga se? Hehe? Hari umukobwa nabonye harya hepfo kuri botike munsi y'iwanyu. Hariya mu hafi no mu rugo? Hafi y'iwanyu Eh. neza. Uriya mwana bite, namugeraho gute? Uriya mwana? Eh. Ibyo biro umva, hari umuhungu iwawe w'umukozi, urumva mwita Rudomo. Cya Rudomo? Umva, Ndakizi. Uranamuzi? Sinagwa neza, buriya ni n'igishuti cyanjye. Aha urya rero, urumva nanamusize hariya rwose, nabonye asa nkaho ari mu kinyukuntu. Urumva ugiye mugahita muhura. Kabisa. Umva, wagenda ukamuganiriza, umva yaguha amakuru ya kiriya cyana mwana. Oya, njyewe ni mu kanya gato reka mwinjirire. Icyo mwinjiriye. Reka mwinjirire, noneho narangiza arampa amakuru ye, ahasigaye uriya aroroshye. Umva Ni uriya. Rwa bitoki amenyereye kunywa, ndamugura Mützig zo ebyiri. Ikindi cyongeyeho ni ukudirira. Umva man, nta gikobwa muhuye gifite ibinnyo kigenda kibinyonga nk'ikinyonga igarateri. Igikobwa cyiza gifite ibinnyo binini cyane. Ah, none se si uri kuvuga Guci wa mukobwa hano hepfo? Ato kare ntanamubonye mwana, ntanamubonye. Njye twanahuye abo kugira ngo mukwereke ahari nanjye nkorera deal, siko kiri se? Deal? Asiko ntigeze niga ibintu byo gukanika, ubwo ndakora deal gute? Oya, ni agaprojet ngira ngo dukorane yewe. Projet? Agaprojet nyine, ariko nayo jya usirimuka ubu ugendane n'igihe. Ariko se kutangira ibyo arimo? Sasa rero bro wanjye, sibyo, kugira ngo unkinire deal, sibyo, nanjye ngukinire izawe, sibyo, mbabarira umpe akanamba kuri uriya mukobwa, akanimero, nimero. Nimero? Ah, nimero z'umukobwa wa boss? Eh, za boss, za z'umukobwa wa shobuja sha. Nimero z'umukobwa wa boss ko zagutera ibyago? Umva, ndabizi ko usanzwe nywera rwa bitoki, urumva, noneho ngenda kugura Mützig, nkugurire byeri, nkugurire Skol. Inzoga zirimo se? Zirimo. Umva, se. wigira ikibazo. Eh. Njyewe nkora imiti. Wikora umuti, ntubizi siko nanjye ndiji? Ubwo ngo reka nkwereke, tubanze tugende tuve izo nzoga, utazambeshya, mbanze ngende nyine. Si gutya se? Ah. Eh, umva, ndaguhereza. Njye nigira kwa kundi boss ajya yigira. Eh, Noneho no ubundi kwa kundi bien ameze neza. Akazi niba ari nimero se, nimero wewe tugende ungurire. Wowe nkorera Maze umuti. ibindi Sibyo? umva, tugende. tugende. Ugiye kunkorera umuti. Gendera, sibyo se? Twagiye, mbagurire, umva. Icyaka. Ahasigaye- Icyaka n'igihe yari yaje wa mukobwa. Oya, buriya tugomba kumutsindira nkabagurira, umva hasi. Umva, ndazinywa ewa. Ndazinywa. Ahubwo se ndabona nomero ye ifite ari Tigo, kandi njye nta Tigo ngira. Nta kibazo, ndayiguhamagara. Ni iyihe? 072. Noneho mureke nze mbazanire mwice ingwara. Nahage kabisa. Oya, ndanywa kino nicyo kano ni kwa kino kintu. Kano? Eh, kino rwose ajya. Nkorera umuti umwe, nushaka muhari harimo izindi, ndakuzanira, firigo iruzuye. Nimero ushaka? Ndashaka namba zonyine, namba kabisa zuriya musisi. Ariko ibyo bintu wirumbwira ngo ibinamba, ngo namba ni ibiki? Njyewe urashaka nimero ndaziguha, wowe umpa inzoga gusa. Umva, kereka atari inzoga. N'urwagwa urarushaka nduzane? Urwagwa? Eh. Nzajya nywa kino cya boss wanjye. Cya mubimba. Wowe unywe wumva, kereka icyo udashaka cyane rwose. Umva wowe, numara kuzikora nzakongera, numara kuzibona izo nimero njye nzakongera izindi. Bandukureho Nzoga. Bano bakobwa bano, aba bakobwa bakuru. Aba mbakureho cyangwa nkuzanire izindi? Aba bakobwa bandeba hano. Shaka kugezemo kabisa. Ugezemo rudomoro pe. Kugezemo, umva. Uyu mukobwa dore uwo arasa n'uwajyaniye amafaranga uwo nguwo, uwo si uwo wayatwaye. Tujyanira amafaranga ryari? Uwo nguwo ndi kure uwo. Ariko tuba yantwariye. Tuba twumvikane, sibyo Rudomo? Nkorera umuti izo nimero nziza. Ariko umuti nimba ushaka uw'inzoka wicara unyigishije, nimba ari uwo kwiruka byo gakanzu urabizi ndawugukorera. Rudomo. Iri ngiri ndaritahana, iri ndaritahana. Aya ntacyo, we gusa nushaka ubifate byose ubitahane, icyo nshaka kuko za nimero. Nimero? Eh, twati namba cumi. Nimero ni 0. 0. Ni 0, reka nze nzirebe ku cyo. 0 kwiki? Icyo bita inzoga bayita inzoga y'abagabo sha, urumva bayita inzoga y'abagabo, wayibonye? Turbo King. Turbo King. Turbo King. Urabizi, ni Turbo King sha. Man, mutipe ntabwo ari serious rwose, reka twigendere, nimero tuzazimwaka ejo. Urabona uyu muntu urimo uragwa gutya koko ari serious? Rero Domo. Wapi kabisa. Noneho sibyo? Karame kinywani. Reka gahunda tuzifate izejo. Ejo. Sibyo? Ko ndabona rero ibintu byabaye ibindi bindi. Umva, ni ukuri kw'Imana. Cyanze, dore rwose ubusuyu. Ni ukuri. Rudomoro. Ave sha, ave njye kureba boss atananga mu rugo. Chéri, nimero mayi ntabwo zuzuye. Marigarita wanjye, Marigarita wanjye, yewe. Bereshe wanjye, abakora amatare bazi no kurira renga ukagira ngo ure. Reka njye ninasubira no kwa mukecuru nzamubwira ko boss nta kigenda jye butagura agacupa nk'aka ngaka. Marigarita wanjye, Marigarita wanjye. Ariko ja wandekuye, ubundi ja wandekuye, ubwo urumva ndekuye wabi. Ariko ni hahandi haho ja ndagerayo. No, ndagerayo. Uzi ukuntu ariko ja, ni inzoga y'abagabo koko, numvaga babivuga ariko ndabibonye ni inzoga y'abagabo. Ubu nk'iki ngiki do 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 do, ubwo rero nawe urakamye rero kariya kanzoga y'umugabo nywa. Boss nazana ibintu bya rudomoro urataha, ndamwereka ko nta mikino ibirimo, ndabikwereka boss, ndabikwereka njyewe Rudomoro, njyewe nyinisha njyewe Rudosi, njyewe unyinisha njyewe Rudosi, njyewe Rudomo ntanyinisha ku icupa ryanjye njyewe byose bibaho, njyewe kumva ibyo wabinkora njyewe ntabwo ushobora kumbwira ngo njyewe Rudosi ngo nzaranzana hebe, ntabwo ushobora njyewe Rudosi iyo nabonye inzoka yanjye ndaba umukobwa wa boss ndamutanga. Sure. Ntabwo zuzuye rwose. Ntabwo zuzuye? Yego. Reba muri telefone yawe ko utibeshye, ntabwo zuzuye. Ati ubundi byihore, ndabona rudomoraje. Mwese noneho bunywa. Uriya ni umukozi wanjye. Hey! Ndebe. Hey! Ntayimpawe. Ako hana ako boss, ndagusabye, ibintu bibiri ntabwo bigikenewe, ibintu bitega abantu biviriye ahantu bameze neza. Ibi se urabona ibiki wanyweye? Wagira ngo wanyweye icyuya cy'ingagi neza neza. Boss, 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 uyu muntu ureba hano, uyu nguyu uyu niwe witsa umugabo. Uyu ni iyi ngiyi, iyi ni inzoga y'abagabo, iyi inzoga y'abagabo. Ariko boss, buriya ngenda nakwemera, ntabwo nshobora na habe na gato, ntabwo nanywa akantu ngo Igumane. Uri umuntu w'umugabo. Igumane. Wenda ko hano handitse warege, warege umwe, ntawe urebye wumve ukuntu umeze. Boss, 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 urajugunyiza koko boss, urakora ibibazo. Njye ugenda umukristo ntabwo birangiye, ntabwo byanga. Mukirisitu atanywa inzoga y'abagabo bako. Boss, uzi ko nzakira njyewe nkaguhara akazi, ahubwo noneho ese boss, uyu mukobwa ndamubonye, ndamumenya, ibyo binya ndabibonye, ndabimenya. Aho kibera ikigoryi, ibinnyo se, ibinnyo bye bigira plaque. Boss, oya, ndabibonye, ndabimenye, nakirebye mu maso hacyo nshyuha mu mutwe. Ndebye mu gatuza hacyo mpita nzungera, kuko cyanzengereje kintwarira amafaranga kino gicucu. Boss, ubundi wagivanye he kino kigo? Urufunguzo ruri he? Ntayo iki gihungu noneho. Rudomo, urufunguzo ruri he ngo nigire mu Boss, ufite telefone ngo nduhamagare? Say what? Ah, kiri kwindi neza. Ya, numvaga nyine ndi imbangamiye, mpitamo kwambara gutya. Ari. Bino si byo byiza? Wambaye neza. Merci beaucoup. Tutagakira, dore ko tudakorosha imashini. Mereza urufunguzo rifunguye nigire mu nzu. Boss, ndabyibutsa ahantu. Nziza. Umva, uzi ko banza papa yaje? Ndashaka kurebye papa, yakubwiye ko yagiye misiyo. Ntabwo ari waba uje none abantu. Yambwiye ngo ashobora kuza atinze, kandi si ubwo ni sangahe? Nshobora aracyari kare wantu n'ubu icyo umuva kuri papa wawe. Oya, reka mbanze njye kureba inkoko. Reka mbanze njye kureba niba atari papa. Sibyo? Chéri, baranyica. Baranyica, ariko niwumva ngo baranyica. Papa yarambwiye ngo ntihazagire umuhungu n'umwe ansangana nawe. Ariko noneho yarambwiye ngo wazansangana nawe azamukuramo umutima. Oya we chéri, mbabura utabivuga kuko nambonye itike yo kujya mu ijuru. Nako disi kujya mu kuzimu kuko ahandi ntabwo ari mu rusengero. Chéri, ndakwinginze, ihangane. Urebe ukuntu ubigenza, wanyura mu makositara. Akira boss, akira urufunguzo, ufungura. Chéri rero, urabizi ndagukunda, ariko ubu ngubu nta kundi kuntu twabigenza. Ihangane, ndakwinginze. Ntubizi ko ngukunda? Ihangane uze tugende, sibyo? Ah, useke fani cyangwa wa. Ako chéri wanjye ureka. Izi ni imbogamizi zirafunze, aho ugaruka twiyikemure. Oya chéri. Ayo nashakaga naya, mumbwire ushobora kumbwira cyangwa nkabibwira so.